Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madame, Your Excellency, the representative of the diplomatic corps, babyeyi muhagarariye imiryango y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ibuka na Vega. Mwaramutseho, nitwa Shenge Sandra. Tubahaye ikaze hano ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali, ahagiye gutangira ibikorwa byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 31. Turatangirana no gushyira indabo kumva no kunamira abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma dukurikizeho gucana urumuri rutazima ruzamara iminsi 100 rwaka hano ku rwibutso. We welcome you to the Kigali Genocide Memorial, where you are joining millions of other Rwandans who are laying wreaths in countless memorials and graves throughout the country and abroad in remembrance of the lives lost. Reka nsabe military band kutuyobora muri iki gikorwa. Perezida wa Repubulika na Madame, twabasaba kwigira imbere mu kunamira abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. May I now invite Your Excellency Charity Manyiruke, representative of the diplomatic corps, to step forward and pay your respects. Hakurikiyeho Perezida wa Ibuka Bwana Philbert Gakwenzire na Presidente w'umuryango wa Vega Madame Immaculée Kayitesi. Twabasaba kwigira imbere mu kunamira abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Tugiye gufata umwanya wo kuzirikana abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. We will now observe a moment of silence. Murakoze kunamira abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madame, mutwemerere twerekeze ku gicaniro cy'urumuri rutazima. We will now proceed to the flame of remembrance. Nurumuri rutazima
madamu, uru rumuri mugiye kuducanira uyu munsi ni ikimenyetso cy'ubutwari bw'abanyarwanda mu nzira yo kwiyubaka mu myaka 31 ishize, tuva mu mwijima wa jenoside tugana imbere heza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na madamu, mwakwigira imbere mukaducanira urumuri rutazima. Urumuri rutazima, urumuri rw'ubuzima, urumuri rw'u Rwanda, urumuri rwo kwibuka, urumuri rutazima. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na madamu, urumuri muducaniye ruzamara iminsi 100 hano ku rwibutso.